Alleluia, Yesu yashimwe bene data, nongeye kubaramutsa kandi mbasuhuza mwese mu izina rya Yesu. Twongeye gushima Imana ikomeje kuduha umwanya wo kugira ngo tuganire ku byanditswe byera. Uyu munsi turakomeza tuganira mu gitabo cyo kubara, ibice 28 hamwe n'ibice 29. Ma tuze no kuganira ijambo riri muri Mariko ibice 8. Magambo y'Imana rero dusoma muri ibi bitabo, nk'uko tumaze iminsi tubyiga muri iki gitabo cyo kubara, aho tubona ujya Imana yaragiye igendana n'Abisirayeli ibaha amabwiriza y'uburyo bakwiye kuzitwara bageze mu gihugu cy'isezerano. Ikabaha amabwiriza, ikabaha amategeko uburyo bakwiye kwifata. Muri iki gice rero cya 28 na 29, Imana yakomeje kubana n'ubwoko bwayo, ibaha amabwiriza, ibabwira uburyo bakwiye kujya bifata, cyangwa se ibitambo bakwiye kujya batamba, n'iminsi yo kubikoreraho. Muri iki gice ku murongo wa mbere, igice cya 28, umurongo wa mbere n'uwa kabiri, ijambo riravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati: tegeka Abisirayeli uti, ibitambo byanjye, ibyo kurya byanjye by'ibitambo n'amaturo bikongorwa n'umuriro by'umubabwe umpumurira neza, mujye mwitondera kubitambira mu bihe, kubintambira mu bihe byabyo byategetswe. Imana ishimwe cyane. Imirongo ikurikiyeho itangira ivuga cyangwa ikomeza ivuga ubwoko bw'ibitambo bazajya batamba mu gihe runaka. Imana igenda itanga amabwiriza ku minsi y'Isabato, ibyo bazajya batamba, uko bizaba bimeze, mu kwezi kwa mbere, ku munsi wako wa 14, Imana aho ni ku murongo wa 16, mu kwezi kwa mbere ku munsi wako wa 14 hajye habaho Pasika y'Uwiteka. Imana ikomeza igenda iha amabwiriza Abisirayeli binyuze kuri Mose. Bigeze mu bice 29, ibikwiriye kujya bitambwa mu kwezi kwa karindwi, iyi minsi yose bagenda bavuga uburyo bigomba kujya bikorwa. Ikintu nyamukuru nabonye cyangwa nabonye muri ibi bice ni uko harimo ikintu cyo kumvira Imana. Mu by'ukuri bigaragara ko ari amabwiriza menshi bahabwaga, ndetse bagasabwa kuyubahiriza no kuyagenderamo. Binyuze mu kanwa k'umugaragu w'Imana Mose, Imana ikabimunyuzamo. Mose n'abo bafatanyaga bagafata inshingano zo kujya kwigisha Abisirayeli. Hari aho bageraga bagateshuka, ariko ikintu nabonye isomo ririmo ni ukwigisha abantu kumvira, kubaha amabwiriza uhabwa, yaba ari umurongo duhabwa n'Imana mu kuyikorera, yaba ari umurongo duhabwa nk'abakristo, uburyo tugomba kwitwara dukurikije ijambo ry'Imana icyo ritubwira, uburyo tugomba kubana mu mibanire yacu, uburyo tugomba gusenga tugakora umurimo w'Imana tukitanga. Ibi ngibi byose bigendanye n'ikintu cyo kumvira no kubaha uwaguhaye inshingano. Imana yacu ishimwe cyane. Rero niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryavuze ngo ibyo bitambo n'amaturo bikongorwa n'umuriro by'umubavu umpumurira neza, mujye mwitondera kubintambira mu bihe byabyo byategetswe. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana twasomye mu butumwa bwiza bwa Mariko, bagiye batubwira bimwe mu bitangaza cyangwa se mu mirimo Yesu yakoze. Hano ijambo ry'Imana ryatubwiye
uburyo yahagije abantu 400,000 harimo kumvira ndetse no kwizera imbaraga zo kwizera kuko hano bigaragara ko mu bice 8 uhereye ku murongo wa mbere ubwo abantu bari bateranye umurongo waho wa kane bavuga ngo abigishwa be baramubaza bati umuntu yabasha ate guhaza aba bantu imitsima ko hano ari mu butayu atagira abantu naho arabasubiza ati mufite imitsima ingahe baramusubiza bati ni 7 aya magambo n'ayandi yakurikiyeho atwereka uburyo Yesu yahagije abantu 400,000 afite imitsima 7 nubwo abigishwa babonaga yuko bitashoboka rero ibyo abana b'abantu tubona siko Imana ibibona ushobora kubona ibintu bikomeye nyamara ku Mana ho byoroshye Imana ishimwe cyane ijambo nyamukuru rero riri hano kuri uyu murongo wa 34 aho Yesu yasobanuraga ibigendanye n'inzira y'umusaraba ijambo rivuga ngo ahamagara abantu n'abigishwa be arababwira ati umuntu nashaka kunkurikira niyange yikorere umusaraba we ankurikire kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura kandi utita ku bugingo bwe kubwanjye no kubw'ubutumwa bwiza azabukiza kandi umuntu byamubarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyakubugingo bwe mbese umuntu yatanga iki ngo acungure ubugingo bwe umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye muri iki gihe cy'ubusambanyi kandi kibi umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azazana n'abamarayika bera afite ubwiza bwa se Imana idufashe cyane ushaka kuvuga ngo umuntu nashaka kunkurikira yiyange yikorera umusaraba we ankurikire Imana idufashe cyane bishatse kuvuga ko gukorera Imana hari bimwe tureka hari bimwe byagaragaraga nk'inyungu zacu byagaragaraga nk'uko wenda ari ibintu by'igiciro kuri twe nyamara kuko bitarimo kubaha Kristo tukemera kubireka tugakurikira Imana hari bimwe twemera guhomba kubw'inyungu cyangwa se kubwo agaciro tubona mu kubaha Imana Imana ishimwe cyane rero iyo tutemeye kugira bimwe turekura ntago bitworohera kwegerana n'Imana neza uko bikwiriye hari ibyo tugomba kwigomwa tukabireka kugira ngo twegerane n'ubwiza bw'Imana Imana ishimwe cyane umuntu nashaka kunkurikira rero yiyange ntabwo byatworohera kuko umurimo w'Imana cyangwa se gukorera Imana n'umurimo mwiza ariko usaba kwitanga n'umurimo mwiza usaba umwanya no kwitanga uko Imana igenda idushoboza muri byose Imana ikubashishe kwikorera umusaraba wawe kugendana n'Imana kandi buri wese akamenya umusaraba wo ari wo kugira ngo abashe kugendana no kurwanana nawo kugeza ku ndunduro Imana ishimwe cyane Imana ibahereze umugisha kandi bakomeze muri byose yabifuriza gukomera ndabifuriza kwegerana n'Imana neza uko bikwiriye kandi tugakurikira Kristo kuko niwe waduhamagaye kandi uzaduhemba ibyo mbifuriza mu izina rya Yesu amen.